Tujya kuri inkuru ivuga ko M23 yashinje FARDC kubeshya Perezida Tshisekedi wayicisha amaso. Umutwe wa M23 uhamije ko igisirikare cya Congo FARDC na ne FARDC cyangwa ni FARDC? FARDC. FARDC. Okay. Nta mbaraga gifite zo kuwukura mu bice wigaruriye ugishinja kubeshya Perezida Tshisekedi n'abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Mu mpera z'icyumweru gishize nibwo Perezida Tshisekedi yeru yashinje u Rwanda ku mugaragaro ko rushyigikiye umutwe wa M23. Ni ibirego bimaze igihe ariko u Rwanda ntiruhwema kuvuga ko ababivuga bashaka kurutwerera ibibazo by'icyo gihugu. Umuvugizi wa M23 Major Wiringoma avuga ko imirwano ibera muri Rucuru na hagati ya M23 na FARDC yifatanyije n'imitwe ya Nyatura, Mai Mai na FDR yakomoje ku magambo ya Tshisekedi avuga ko yirengagiza nkana ikibazo cya M23 kandi akizi neza kuva na kera ataraba perezida. Major Ngoma yahishuye ko na mbere yuko Tshisekedi aba perezida hari umubano nawe azi yari afitanye na M23 kandi kuko hano ise cyo gihe yari imirimbanyo ya politiki muri Congo atumvikana n'ubutegetsi buriho bwari buri cyo gihe bwa Kabila arimo uyumvikana cyane n'abatumva kimwe n'ubutegetsi. So ati ubwo twa rwanyaga Kabila nibyo nkuko nabivugaga twari dufite ubufasha bw'uyu perezida ariko uyu munsi aravuga ko twakira ubufasha bw'u Rwanda ngo tugabe ibitero by'ubushotoranyi kuri iki gihugu. Urabyumva ibyo bintu? Yibukije amasezerano y'ibanga n'ibiganiro byabaye hagati ya RDC na M23 ariko uyu munsi hakaba hari abayita abanyarwanda akibaza uburyo icyo gihe baganiraga n'abanyekongo none uyu munsi bakaba barahindutse abanyarwanda. Ati turi abanyekongo dukunda igihugu hari igihe twari abatoni be avuga Tshisekedi ni gute uyu munsi yadufata nk'abanyamahanga kandi abizi ko tutari bo. Twasinye amasezerano twaganiriye byinshi ni gute ubu noneho duhindutse abashotora igihugu? Si ubufasha ni intege nke za FARDC. Bimaze kumenyerwa ko iyo M23 igabye ibitero cyangwa ikabigabwaho ikirwanaho byitwa ko yafashijwe n'u Rwanda. Kuri uyu wa mbere imirwano hagati ya FARDC na M23 yubuye nyuma y'icyumweru cy'agahenge yumvikanyemo intwaro zikaze zitari zimenyerewe ku barwanyi ba M23. Umuvugizi wa M23 Majoro Wiringoma yahishuye ko intwaro barimo gukoresha ari izo bakuye mu kigo cy'igisirikare cya Rumangabo no muri Kibumba naho bihuriye no kuba barazihawe n'u Rwanda. Abwira FARDC ati ubwo mwaduteraga twarabarwanyije turabirukana tugera Rumangabo na Kibumba twahakuye intwaro nyinshi nizo twifashishije uyu munsi ubwo mwaduteraga saa kumi n'imwe n'igice za mu gitondo twarabashushubikanye murangije musinya itangazo ko twishe abantu batanu ariko muzi ibyo twakoze ni isomo ni ukubihaniza bwa nyuma. Nimukomeza turashaka amahoro dukeneye ibiganiro ariko nabwo mubishaka kandi nabushobozi mufite bwo kudutsimbura mwabeshye perezida mwasenye igisirikare. Major Ngoma yavuze ko FARDC yahishe perezida Tshisekedi ko idafite imbaraga zo gutsintura M23 bituma yizera yirengagiza amasezerano afitanye n'uyu mutwe. Izi ngabo kandi ngo mu mirwano zishyira imbere abana batazi no gusoma amakarita y'ahantu barwanira. Urumva? Ati niba muvuga ko duhabwa ubufasha n'u Rwanda mwaribeshye munabeshya perezida. Urwego rw'ubutasi rwanyu ni amafuti nirushoboye gushaka amakuru na make muzi gushaka amafaranga ayo niyo mateka yanyu nibyo bintu byanyu. Wose umuco wo kubaka igihugu mwebwe abanyapolitiki mwishe nabi. Akomeza avuga ko icyo M23 yifuza ari amahoro n'ibiganiro ariko yiteguye kwirwanaho kuko nawe izayikura mu gice yamaze kwigarurira kuko ingabo za FARDC ntizishoboye. Ati guverinoma nikomeza gutsimbarara ko izatsinda ko izadusubiza inyuma ntabwo mushobora gukandagira aho turi ntibibaho nta bushobozi mufite
nta gisirikare cyabikora mufite turashaka amahoro nimushaka intambara tuzabahatira amahoro urumva M23 kandi ishinja abayobozi ba RDC kwikubira ibyiza by'igihugu aho bamwe barenzwe bakaba bagura amasaha y'ibihumbi 120 by'amadolari nyamara abandi baturage bicwa na malaria batabona imiti ivuga ko akaga k'umutekano muke inzara ubukene iki gihugu gifite buturuka ku buyobozi bubi buriho muri Kongo uyu munsi wa none urumva ibintu twagiye tubigarukaho inshuro nyinshi mu biganiro byacu tubivuga tubisobanura ngira ngo abantu benshi barimo kugenda babyumva kurushaho ikibazo cya M23 n'ubutegetsi bwa Kongo ni ibibazo bireba abanyekongo ubwabo guhora babishyira ku Rwanda babyegeka ku Rwanda nibyo abantu bakubwira bati iyo udashoboye gukemura ibibazo byawe ukabyegeka ku bandi burya hari responsabilité nyinshi burimo kwihunza hari inshingano burimo kwihunza bisobanuye ko ni nabyo bagarutseho bavuga bati ibibazo bikunda kugaragara hagati ya M23 ndetse n'ubuyobozi buriho byagombye kuba byarakemutse kuko hari amasezerano yasinywe na Nairobi yagomba gushyirwa mu bikorwa kanubahiriza ariko ntiyubahirijwe kugeza kuri uno munota bavuze hagiyeho gahunda yuko RDC cyangwa ko Kinshasa yinjiye mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba ibihugu bigize uyu muryango byavuze ko bigiye gufasha iki gihugu kugira ngo amahoro agaruke mu Burasirazuba ariko bahere ku mitwe yitwaje intwaro bayibaze iki keneye ubundi baganire kuba bataraganiye na M23 nawe umwe mu mitwe igarizwa hariya ni ikibazo ikindi nanone abantu bakibaza bati se kuki bataganiriye ibyatewe n'iki kandi bagomba kugira ngo baganire ndetse n'indi mitwe irwanya ibihugu byo mu karere imyinshi ikorera hariya mu Burasirazuba bwa Congo ikunda kuvugwa havugwa Red Tabara mu Burundi akavugwa FDLR irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda hakavuga ADF niyo naru irwanya ubutegetsi bwo muri Uganda ngira ngo Rudurunana havugaga niyo muri yarwanya gutegeka muri Central Africa hari mayi kuko muri bakubwira ko mu Burasirazuba muri Congo hari imitwe irenga 130 yitwaje intwaro none wajya kureba ugasanga kuganira kugirana ibiganiro n'iriya mitwe irwanya ubutegetsi bwa Tshisekedi hagombye kuba harabaho ibiganiro ariko ibiganiro ntago birimo kuba kuko nk'ubutegetsi bwa Kinshasa bwo bufata M23 nk'umutwe w'iterabwoba ariko rero bakaba bari barasinyanye amasezerano M23 ikavuga ko atigeze ashyirwa mu bikorwa iyi niyo ni nayo ntandaro y'intambara ariko ugiye kureba ikibazo hari imitwe myinshi muri Congo mu Burasirazuba bwa Congo usanga buri gihe icyo bashyira imbere ni M23 bakavuga n'u Rwanda ese indi mitwe ihari iteza umutekano muke yo nayo kwishobora guhaguruka igihe icyo ari cyo cyose iyo mitwe yose muzavuga ngo ishyigikiwe nande iterwa inkunga nande ko ari byo abantu bagenda bagarukaho ahubwo ikintu cyakagombye kuba uko bimeze ubutegetsi bwa Kinshasa urumva bwagombye kureba uburyo bwakemura iki kibazo ariko n'ikibazo ntibakunde kubishyira ku Rwanda cyangwa ku baturanyi kuko biba bisa nk'aho urimo guhunga inshingano ibibazo byawe ubyegeka ku bandi iki nicyo kintu na nations unies n'abagize akanama ngira ngo ku muryango w'abibumbye gashinzwe umutekano ku isi babigarutseho baravuga ati mugende muganire n'u Rwanda ariko ibibazo ni ibyanyu birazwi nta n'ibimenyetso bifatika ko u Rwanda rufasha iyi M23 barabashwishuriza cyane mu minsi ishize urabyibuka abandi bakavuga ati bamwe mu bayobozi ba Congo hari igihe bafata ibitekerezo bakabitanga mu buryo bwa cyane bate bavuga bati turatewe tugiye gutera ariko ntibagerekane ibimenyetso hari ijwi rya ry'uyu mu majoro dufite sinzi niba wenda ku bibanga bw'ibyuma badufasha abisobanura neza gusa biri mu gifaransa kandi oya turarishyiraho turagerageza gusobanurira abantu kuko igifaransa turakizi kandi turacyumva ku buhanga bw'igihugu badufasha nous avons ici un soutien de notre allié naturel monsieur qui oublie que les FARDC vendent des armes dernièrement vous avez condamné les gens en Ituri qui oublie que lorsqu'il y a la guerre vous jetez les armes pêle-mêle vous fuyez comme de vulgaires civils en abandonnant armes et munitions.
Lorsque vous êtes venu nous attaquer, nous vous avons repoussé jusqu'à Rumangabo. Nous avons ravi quelle quantité d'armes et à Kibumba. Nous avons utilisé ces mêmes armes lorsque vous êtes venu aujourd'hui à 5h30 pour nous attaquer. Nous vous avons repoussé. Vous avez signé un communiqué soi-disant qu'il y a 2 morts et 5 blessés. Mon général, quand même, soyez un bon militaire. Hein? Là, je n'entre pas dans les détails. Mais vous avez vu ce que nous avons fait. Et c'est une leçon. Et ça tient les derniers avertissements, je pense. Et si vous continuez, puisque nous voulons la paix, nous voulons le dialogue, vous ne voulez pas, et vous n'avez pas la capacité de se tenir devant nous. Vous n'en avez pas. Vous trompez les chefs de l'État. Vous avez détruit l'armée, monsieur le général. Vous avez détruit cette armée. Vous envoyez de jeunes gens au front qui viennent, qui ne savent même pas lire la carte, faire la lecture d'une carte. C'est malheureux, c'est pitoyable. Avec quelles conditions ils viennent au front? Tout ça à cause de votre cupidité, monsieur le général. Nous ne sommes pas aidés par un pays. Votre armée est faible. C'est vous qui avez rendu cette armée faible. Parce que vous voulez trop l'enrichissement. Vous faites tout pour voler, pour piller. Ingoma, umwe mu byavuze aravuze ati hari mu general yavugaga ngira ngo numukuru w'ingabo za FARDC ziri ku rugamba yabwiraga ati mon general ati ninde utazi ko mwirirwa musahura mwirirwa mwambura abaturage ati mwebwe ni gute mubeshya president ati mubeshya ko president mufite igisabo igisirikare gikomeye tari ku gisirikare cyanyu kiroroshye mu magambo akiragira ngo basobanure ibyo yavugaga ati igisirikare cyanyu kiboroshye ati mwirwa musahura mwambura abaturage ati mwebwe ati nta kindi mukora mwibera muri za business ntago mu Rwanda ati muri faible ati kiroroshye ati kandi mukabesha president hari naho avuga ati twe ati mwebwe ikindi ati dufite ububasha ati bwo ku Rwanda ati hari ho hose ati twarabirukankanye ati ni gute mukoresha abantu babana abana batazi naho bajya batazi n'amakarita yaho berekeza nibyo yababwiraga ati mu general arakongera gaseka ati general ati kuki mubesha ati nta bufasha dufite bw'abandi bana ati turi abanyekongo ati turi gukora ibishoboka byose kugira ngo twirwaneho muri rusange nibyo yagendaga avuga ni nka bya bindi twavugaga mu nkuru ariko muri make hari ikintu kigomeza kugarukamo hano cyo ayo yaravuga ati saa 11 ngo mwaduteraga ati twabirukankanye ati turabarasa ati tubamirira nabi nibyo nakongeraga akomeza kugaragaza ubushobozi buke bw'igisirikare cya Kongo akomeza kugaragaza ko badashobora kubakura mu bice bamaze gufata badashobora kubatera ngo babaneshe ngo umuntu murabeshya perezida yuko mubishoboye bigatuma nawe akomeza kugaragara mu itangazamakuru agaragaza yuko M23 bazayitsinda cyangwa se rwose nta bushobozi ifite ariko niba bazayitsinda se kuki batwaye iki gihe cyose nta kintu na kimwe barakora mu buryo bugaragara nta na kimwe so ibyo rero byose birimo bivugwa hagati ya M23 na Congo bikomeza kugenda bigaruka no ku Rwanda barushinja gukorana na M23 nk'uko bakomeye nk'uko perezida wa Tshisekedi wa Congo yarutse nabivuga avuga ati rwose nta gushidikanya u Rwanda rurimo rurafasha M23 ariko basaba ibimenyetso bagatanga ikimenyetso kimwe bati bavuga ikinyarwanda wabonye ko ambasaderi Vincent Karega hari icyo yavuze ati kunsimbuza bivanaho ADF na Mayimaye
Ambasaderi w'u Rwanda rero muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Vincent Karega yavuze ko abaturage b'iki gihugu bakwiye kwicara bagatanga ibitekerezo n'imbaraga bigamije gufasha inzego z'ubuyobozi gukemura ikibazo cy'umutekano muke aho gushyira ibibazo ku bihugu by'abaturanyi. Ibi Ambasaderi Karega abitangaje mu gihe iki gihugu gikomeje gushinja u Rwanda gushyigikira umutwe wa M23 w'ubuyi imirwano, ndetse ibi bitekerezo bikaba biherutse gushimangirwa na Perezida Félix Antoine Tshisekedi wavuze ko nta gushidikanya afite kukuba u Rwanda rufasha M23 ngo ishotore igihugu cye. Ni ibirego u Rwanda rwakunze guhakana, ahubwo rukereka Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ko ibikorwa irimo ari ubushotoranyi ahanini bushingiye ku kuba ingabo z'iki gihugu ziherutse kurasa ku butaka bw'u Rwanda ubugira kabiri. Mu kiganiro Ambasaderi Karega yagiranye n'ikinyamakuru Ijwi ry'Amerika yavuze ko nta ukwiye gushidikanya ko uyu munsi hagati y'u Rwanda na RDC hari umwuka mubi. Ati yego, hari umwuka mubi kuva igihe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yavuze ko kuri yo na M23 na Rwanda. Ubundi twe nk'u Rwanda tuzi inkomoko ya M23 mu myaka 9 ishize, kuko ari abantu bavuye mu ngabo za RDC bari bafite ibyo basaba, kandi n'abantu bageze ku rwego rw'imishyikirano na Kongo, bageze ku rwego rw'imishyikirano na Kongo ndetse bagirana amasezerano y'ibyo bagombaga gufatanyamo gukemura, ariko mu minsi ishize barasanye cyane n'ingabo za Kongo zahura n'ibibazo zigashaka kubyitirira u Rwanda. Ambasaderi Karega yavuze ko nta kintu gifatika leta ya Kongo ihera hishinja u Rwanda gushyigikira M23 uretse kubona imbaraga uyu mutwe ufite ikumva ko nta handi wazikura. Wabyumvise? Yavuze ko icyo u Rwanda rushigikiye ari uko hakomeza inzira y'ibiganiro igamije gukemura ibibazo by'imitwe yitwaje intwari ikorera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ati baganire urwikekwe ruveho, tujye mu bikorwa by'ubufatanye, twese duharanire ko amahoro arambye yaboneka mu burasirazuba bwa Kongo. Yavuze ko kugeza ubu ibiganiro bigamije kunga u Rwanda na Kongo bitaratanga umusaruro ufatika, ariko yemeza ko impande zombi zizakomeza gushaka uko zabona umuti urambye w'iki kibazo. Ku bijyanye n'abasirikare babiri b'u Rwanda ivuga ko RDC yashimuse, ndetse iki gihugu kikaba giherutse kwemera ko kizabasubiza. Ambasaderi Karega yavuze ko kugeza ubu amakuru afite ari uko bari Kinshasa. Ati amakuru mfite ni uko baba baragejejwe hano Kinshasa, ariko guverinoma ya Kongo yemeye ko izabasubiza u Rwanda nibarakorwa. Ariko twizeye ko ijambo biyemeje rizashyirwa mu bikorwa. Gusimbuza ambasaderi nibivanaho ADF cyangwa se ADF na Maimai. Kuva umwuka mubi watangira gututumba hagati y'u Rwanda na Kongo, mu byemezo bya mbere iki gihugu cyafashe harimo guhagarika ingendo z'indege za Rwanda yazajyaga mu byerekezo bitatu muri iki gihugu. No guhamagaza ambasaderi Karega. Ibi byemezo byakurikiwe n'umubare munini w'abanyekongo biraye mu mihanda bamagana u Rwanda, ndetse basaba ko ambasaderi Karega yirukanwa. Ni ibikorwa byagiye bigaragara mu murwa mukuru Kinshasa i Goma, ndetse no mu baturage b'iki gihugu baba mu bihugu bitandukanye by'i Burayi, ku buryo hari n'igihe hacicikanye amakuru avuga ko ambasaderi Karega yaba yahungishijwe nubwo yaje kunyomozwa, bikamenyekana ko atigeze ahunga ndetse aho ari nta kibazo afite. Muri iki kiganiro ambasaderi Karega yavuze ko ibyo aba baturage bakora cyangwa basaba atari byo bizatanga ibisubizo by'ibibazo bafite, ahubwo bakwiye kwicara bakaganira n'abayobozi babo ku buryo bwo kubikemura. Ati kunandukanya n'u Rwanda biragoye, ninjye bashyikira ninjye uri hafi, ariko bituma nibaza ni ese ibibazo biri mu burasirazuba gukura ambasaderi cyangwa guca umubano n'u Rwanda cyangwa ndetse no kujya mu ntambara n'u Rwanda birahita bikuraho ADF, birahita bikuraho ibikorwa bya FDLR, byazamaye imari zitandukanye cyangwa se abantu bapfa muri Ituri niwo muti? Nicyo gisubizo. Yongeye ati cyangwa abanyekongo
bashyira ibitekerezo n'imbaraga hamwe bagafasha inzego z'ubuyobozi kunononsora uburyo abo bitwaje intwaro bazamburwa bagasubizwa mu buzima bwiza ubushomeri bukarwanywa imiyoborere ikaba myiza aho bari aho guterana amagambo cyangwa se inzangano hagati y'u Rwanda na Congo kandi usanga bishingiye ku rwikekwe n'amagambo Ambasaderi Karega yavuze ko nta nyungu u Rwanda rufite mu gushyigikira M23 cyangwa ibindi bikorwa byose bigamije gusenya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo kandi ibyo avuga koko nibyo nibikuraho Mayimayi nibikuraho FDL nibikuraho ADF nibikuraho Urudurunana nibikuraho Red Tabara iyi ni imitwe itandukanye iterabwoba ikorera dushoboye kuvuga hari n'indi myinshi myinshi cyane so urumva ikibazo nibyo buriya ambasaderi Karega Vincent Karega abasubije neza anabasobanurira ese ibibazo by'imitwe yitwaje intwaro nuko ubwo niye M23 yonyine ese imitwe yuzuye hariya kuki badatekereza kukemura ibyo bibazo byayo ngo biranduke burundu ese bizagenda gute ese Congo Kinshasa idafatanyije n'ibindi bihugu yibwira ko iki kibazo zakishoboza cyo nyine ntabwo bishoboka irimo kwiteranya n'ibindi bihugu bituriye aka karere ejo bundi ubwo kandi yagombye gufatanya nabyo kugira ngo barwanye imitwe umva ko ari cyo kibazo kufata umutwe nk'uka urwanya ukavuga ibintu biterekeranye ukagira gute hari imitwe myinshi yari mu burasirazuba bwa Congo tekereza ko abanyekongo nakunze kubisobanura inshuro nyinshi abanyekongo abaturage babo n'uyu muntu uza ingira ngo yabigarutseho yerekana abayobozi uburyo birirwa bapia basahura Congo n'ibiki byose muri kiriya gihugu abaturage b'abanyekongo benshi bayeho mu bukene ubukene babuterwa n'iki baterwa na bamwe mu banyapolitiki babo badafite ibintu ngo babishyire kuri gahunda nzima kandi ibi b'igihugu bagipia imyaka n'imyaka bagira gutya bakwigwiza imitungo bakagira gute bisobanuye ko abanyapolitiki ubwabo nibo bagombye kuba abantu ba mbere batanga urugero rwiza hari umunyamadini ejo bundi wabigarutseho ni Musenyeri Ndira aravuga ati Congo Imana yihaye ibintu byose atari ko yagombye kuba paradiso atari ko iparadiso ngiyewe sinayibamo warumvise sinakifuza kwitura sinafuza kuba kuri iparadiso Imana yaremye ku isi Congo yayihaye ibyo bita urumva le sousor urumva le za sousor ibintu byo munsi y'ubutayi ibaha diama ibaha zahabu agogo ibaha korta agogo ibaha boxite agogo ibaha gaze ibaha ibintu byose ubutaka bwa Congo burera buriyeze utiriwe gufata za anglais chimique ifumbi ushyiremo Congo ifite amashyamba nicyo gihugu cya mbere muri Afrika gifite amashyamba ya indi bita naturel agezweho tropical forests yes yo muri forêt équatoriale akomo ngo byo bitaza marbre urumva ifite amaribuyu ifite ibintu byose ariko abanyekongo ubwabo beshi babayeho mu bukene n'aba masikini bitewe n'uko ibihugu byinshi cyane cyane ibihugu bya tujye tuvuga bya bindi bikomeye ni nabyo bitwara umutungo wa Congo bimwe na bimwe bikunda kuvugwa kandi biciye mu zindi nzira tutamenye kandi bimaze imyaka n'imyaka kuva twigeze kubigarukaho umwami w'ububirigi witwa Leopold V wa gatanu ari mu bantu bakoze exploitation ikomeye cyane kuri Congo hapfa n'abanyekongo benshi bakajya banabica n'uburyo butandukanye nyuma haza kuza colonisation yakozwe n'ububirigi Congo barayihindura izina bahita Congo Belge abo bantu ari umunyafurika wabigiraga mu ruhare hari ubwo u Rwanda rwabigize mu ruhare hari Uburundi hari iki musubize nyuma gatoya ibyo ngibyo muri ino myaka nibwo batangiye kujya bavuga ngo abanyarwanda ngo bapia Congo ngo abanyamahanga ariko ugiye kureba usanga ni ibintu bimaze na agenda abanyekongo babisobanukirwe neza imaze imyaka n'imyaka myinshi cyane iki gihugu abanyaburayi cyane cyane ubutegetsi bw'ubwami bw'ububirigi bwifashijemo n'izindi nzego baragiye bacyonka imyaka n'imyaka none mu gihe cya gikoroni na nyuma yaho nyemerera ngo usubize nyuma gatoya ibyo bibazo byose ugaragaje byagiye bigaragara muri Congo nibyo byatumye mu myaka 9 ishize umutwe wa M23 uremwa nabandi uremwa n'abasirikare bakomeye bitandukanyije n'igisirikare cya FARDC bo bajya gushinga umutwe wabo n'ibyumviro byabo usanga bitandukanye bavuga bati twebwe ibyo tubonera hano ntabwo ari byo duharanira igisirikare kibereye kurinda igihugu kibereye kurinda abaturage umutungo kamere w'igihugu n'umutekano rusange w'abaturage none ibyo twe tubona hano ntabwo ari icyo gisirikare twajemo
ntabwo ari Tshisekedi duharanira ibyo twaharaniraga nta na kimwe tubona bira bahitamo kwitandukanya na FARDC bajya gushinga umutwe wa M23 bavuye mu gisirikare cya leta benshi burya bagiye muri kiriya gisirikare baturutse muri SNDP ari SNDP ya Rurangund ariko muri M23 ntabwo ari muri aba SNDP bavuyemo gusa kuko harimo n'abantu batandukanye ntekereza ko n'uyu muvugizi wabo witwa Major Wiringoma ngira ngo ntarwe yabaga muri SNDP niba nibuka neza nta nubwo ari umunyamurenge urumva ni porte parole wabo ariko harimo abasirikare batandukanye muri M23 bagize ubwoko butandukanye bwo muri Congo bisobanuye ko bo ikintu bashaka ni impindura amatwara ni change icyo bita change ariko iyo change bamwe mu bayobozi ba Congo ntago bashobora kuyumva ko kanya cyangwa bamwe mu bantu bagiye barangwa na ruswa n'ikene wabo no guhotera abaturage ibyo bimwe na bimwe ntago babyumva ibyo rero ni ikibazo gikomeye